abahungu dukundanye babakene ni bake cyane. Wonye mukobwa mwiza se ntiwararuka. Urarije uramurarikira kabisa. Ako ngiye nuzura umwuka wera. Uze umwuka wera? Oya. Umukobwa yigeza gufata ku ngufu? Ntarambishaka n'ubundi. Ese yamfata ku ngufu gute? Ibyana rero sibyo? Kubirya bana nta muntu byanga. Ibyana? Eh munashyiraho umunyu. Ari ibintu yigeze wa promising umuhungu bikakunana kubikora. Kubyuzuza. Ibiki? Murukundi kizi mbere n'igiki n'amafaranga cyane ke. Buriya ni na amafaranga menshi wahaye umuhungu nangahe swa. Bambona ndi mwiza. Nubwo eh nabandi ni abandi se wambwiye batatu ndi kujyangwa wa mbere twamwumvise no zina kintu yapimirwa ari ku ruhande. Wa kabiri ubwo ni mugira isoni urebe umuntu ubwo yagiye kugira biragira. Hari udukoresho mfata kugira ngo bigende neza. Nk'uduki. Posto n'umuntu urushubwiza. Cyane. Shadibu ni ku ruhande Kadete we ntiwavuga. Oya, mbona ndi mwiza ngewe cyane. Akaba agomba kunsambanya inshuro 40 zagera akanyica ya maraso yanjye akavamo uwo mwana akayanywa yamara kuyanywa. The Choice Live. Ndabakire cyane kuri The Choice Live anita de cyiza kuri screen zanyu ndi kumwe n'abantu. Babiri n'uwa gatatu. Hi. Bata. Bizineza. Urashima Imana. So mbere umunyamakuru mwiza. Mbere umunyamakuru mwiza. Yeah. Okay, banze ke nkwaki ndakwakiriye. Uri hagati. Ariko apana ibisambo bibiri. Okay. Umeze neza? Urisha kahe kaboko? Ubwo nakaki nakamuso nakaryo? Nakaryo. Naza gukimbwiye ngo nakimbwiye ngo nakaryo. Okay, bwo hera ibumoso bwawe. Ibumoso. Turi kumwe nande? Ibumoso bwawe se ara. Eh, jumbe bikorwa jumbe. Eh, agaho ko runyeretse se nako? Akaho ko runyeretse nako? Akangaka karindyo ariko warumbibungira n'ibumoso. Sibyo? Nyine ngo nahingubiye mu kaboko kawe. Akaho kanje nakaye. Akara nakande. Mikoro ifatire. Uri gisambo. Gisambo. Umeze neza se wowe? Ya meze neza. Ngo yakire umuntu w'iburyo bwawe. Okay. Oh, urandona umeze neza? Eh? Umbabarira. Umeze neza? Yego. Ngo yakire umuntu w'imoso bwawe. Murakoze. Atari umeze neza? Turashima Imana. Ntabwo nakwakira mvuga ngo wivuge. Eh, ariko nakivuga bibaye na ngombwa. Ah, uryo nakwa nyine wakivuga ariko ntakwakira mvuga ngo wivuge. Eh. Mata ivuge. Ya ndakamari mari ndakamara amasenye kwivuga. Eh, uragaki? Ya ndakamari mari ndakamara amasenye siko bivuga se. Ya amwita Matayo. Cyangwa nyene Matayo. Matayo ariko amazina muzaba usanzwe nyita Habimana Jean Pierre. Hakure cyakundi byana. Shahari kera shaha narashaje ntamenyo nkigira. Aze urabirya? Mbo. Ibyana rero sibyo? Kubirya bana nta muntu byanga. Ibyana? Eh munashyiraho umunyu. Eh. Ibyana byigize by'inyoni by'ikimbwira. Ngiye navuze ibyana aho urambwira aho ibyuryo. Eh ngiye by'inyoni bitaragera bitarakura. Eh. Eh nibyo nshatse kuvuga. Ngiye nyikaga ko mvuga ibihe. Mbo ibyana cyekaga nyine nibyo cyekana. Ahangaje ikintu cyo kurya ibyana cyo kiri trend muri no minsi. Kiri trend. Hari ibindi byana zibarya? Bo mu materime y'iki gihe. Kera ubundi bavugaga ngo ibisyo. Kurya ibisyo. Ariko ngo ngo ibisyo. Ngo ni ibyana. Eh. Ku bwanyu baryaga ibisyo. Ibisyo. Bega buri generation izana nanuza na terime yayo. Mwego ngo uri wese wajye ubibara ibisyo. Bo baswara barya ibyana. Eh. Sora se bara murya arya ibyana cyangwa bamurya nk'icyana? Oya arya ibyana. Eh. Sora urya ibyana? Ibyana se ni ndabereye. Sora urya ibyana? Sha nago mbitswe. Mata yarakuzi na mata legisho rya muku nago rya kuyoberwa. Aga ko ya kuva kera se ni mutswe ajyaga mbeshyera kanshira amadega ne. Ah, amadega turayagaruka nyuma. Uzi neza rata? Ewa, ni fresh hari. Sikutagivuka. Mvugiye biri ngombwa.
Yo bigira yo mvuga ubusa. Ufite icyo kugira abanyarwanda? Agiye mba nta kintu mfite mbira abanyarwanda nk'ipoera nyinetse. Igiye bawije mu biri neti. Ujya kumugaragara wowe. Okay, now was. Asa rwa 33 wa utambaye film. Film. Mfite amaso adacuruza gerekanya ishemwa. Ugira isoni. Nazo ngira. Hajye. Isoni ugira? Ugiye ufite amaso mabi bavuga taka njye njyaje. Masomo basati abatukuye tukangira abana turi abatukuye bakangera tukangira abatukuye mana ariko nta rwitse ako bana watwirega mari amaso yawe tukari amaso yange nta birenze rimaze amaso nakacuruza abana byana byo kigara aho byana we ni we twambara inete ku burwayi ukayambara uri guhisha amaso haje mu n'abatameze neza kare iri soni mana ya Uwaba cyakorana sora mu maso. Ah, bitanegekaho. Wege cyo gukemura ibara n'imyo tubwibuze mba numva ari fresh. Azubwo nimbugira isoni urugeba muntu ubwo yagiye kugira biragira. Haru dukoresha mfata kugira ngo bigende neza. Muduki. Kabye. Eh, uri tinyura. Akabije ndabaza nyitinyura. Sasa uyu mungu ubwo ari kintu wamupimira. Sha. Mungu anza kwidoroga. Yo ngusti ko fatanga blada wanje. Ni kora nyese ko ayihayo cameraman. Oh. Mu fatanga blada wanje ibyo bizone bro. Uri muri brozone. Brozone. Samani. Eh, no kuva kera? Eh. Ego. Na katugwara ariko buraye kazakira. Uva ngo uri muri brozone kwa swara. Oye. Ndi muri brozone kwa swara. Aya aya. Ntarahiye. Gucya awaratwizwe. Ari nkwiza. Umvano yankize. Basi yankira muri best zone. Yibuze. Ese mugano wo kugira best ugira rigano nabonye abantu benshi afite ba best. Igo. Sanda ndamukugize. Best. Yese ndabyina. Yese ndabyina. Ese ba best ba ni ngombwa ngo babyine. Ese bisaba kuba ubyina. Shobora no kuba best ubaza nta wase. Ego. Ese besto. Ano bizize ngaba besta mu baha amafaranga aguhaye lanka ryiza besta ariko bura kujya muri friend zone wajya muri bro zone ya tani sina kujya wifuza nka swara buri umba ya zone nashyizwemo nta kwifuza guhari kuvuga ngo we rwose wari marazi yarampamije ya tani baso wazamindiro yazamindiro nk'ikimwe rukimwe akankira muri best zone basho ndikora wambaye filme ngone inzoga ujya kugire ujya kugira n'iryo banga n'umuntu yazajya mfasha bimeze neza fresh arabuza ariko maramari uri hese nuko utambona imbere y'ibibintu ariko mba mara uri hese nyine mu movie viri mpora ndimo ya muri filme zo turakubona ndavuga ngo musaba kukubona aya mbona kiye biri ngo arihisha no mu star ngo ngo ku rwego rw'ejuru ndaboneka Aboneka nana kuko muzumuntu avuga ndi aboneka. Ni kibazo. Mumeze neza ariko. Eh wana ni fresh ntare. Aje nguri muri project zinga he. Mmm. Ni hesha. Yihe. Around him. Yabita around me. Aje around ni yandi. Around me yandi. Chakuli Mario. Mario. Mario ya. Yiwe. Muramuzi. Yenda bawo. Eh ni yandi kukubitamo ningi mu sister wacu. Mala. Mala. Izindi. Okay. Wanted to go. Wanted to go. Ya filimi ya sote njya. Ni mara mane. Mara. Mara series. Izindi nizela. Eh sinzi buka. Ni mo stari. Filimi byo asari ma yabyibagiwe na. Eh reka mu. Wako ni nyinshi umuntu akubitamo ariko bavuga. Ari muri nyinshi. Yenye na nyinshi. Ari muri nyinshi ariko ya danje arimo niyo bita Mara series akaba ariyo turiho aka kanya te bawujugira kundi ibintu cyo ngo niyo ya danje urimo sha cyane ndabeshya mugishwe ya danje sha ni ya danje pe mvugishwe mvugiye afi kansohore bagusibe bagusibe kansohore man ubu ni zongize byiri sofa zikomeye ari Michael cyane ya mbere ni Mara series mugiye ya mbere ni Mara series yakabeni ari kaba bosi we ariko uri Matayo ibaze ko Matayo mumaze guhura mu muri projet zingahe Matayo iyi ni nkiya gatatu ya hari Matayo nyirizina Matayo nyirizina niyo biturugo rwanje Matayo baramunandi n'urugo rwanje kandi urugo rwanje ni ya Moon Garage oh ndumva umuntu ya ni ya Moon Garage uziko nangira nayo ikinyamo sure
ufite uwe mugore Watwara umugore w'abandi we watwara uwe mugore ajya mundiga ubyibushya mwita nde ubamo Gose Evan turakomeye ariko bitukira nkwibariza ejo bundi rutse kubona nyagahene witwa Kiramana muzana muri filimi warabibonye trend warabibonye cyane bivuze iki kirahe nk'umwana muto yujeje bundi akatangira gufata abarigenda akabahakaza bakabuza atari no kuvuga ngo wenda nuko bashoboye kavuga ati umuntu yarashoboye n'uwenda aracyashoboye ariko nta kazi afite biri kugenda bite mu burakazi kandi mwarakoze cyane biriya Kiramana yakoze ni byiza cyane byakagomye no kubera n'abandi urugero rwose ni nko navuga ko ari nko gufatana mu ntege uguye ukamwegura yari yaraguye cyangwa yari yararyamye oya yari yaguye ku byo wamwegura nyine kugwa gusa oya ntabwo ari kugwa gusa menya yari uruzi ko yageze agatabaza ariko yarataragona yaratabaje uyu mugabo atabaje biba byabaye ibindi bindi hanyuma se mumaze kugaragara muri projecting aho ngubu Mbo projet wenda amaze kugaragamo hari Matayo High School mu ndoto muri Mara ari no nawe ubundimo Mara ni naho ubu ngubu ni huri kubarizwa nk'ubukuru ngubu niho mabuja mukuru uhemba neza se akose swara amafaranga ariko yakoreje kaje ubundi yavuze ninuza ntabyo navuze rata mabuja ntabyo navuze namara bo twese bo turi muri team imwe muri team ya mazi reba amara nabandi tugera tugaruka mbega ubundi filme navuga ko ni umuryango ni family nuko vuga ko duhorana kanaka tugarorana kana twese tuba tuziranye ese ntibijya bisiga akazi bira bintu mwamukora nyari bintu mukina ngabona birazo yasiga akazi hanze ya filme mugira utuntu mwikorera bira ni impano rero sibyo impano rega y'abantu abantu nabantu rega impano se si y'abantu gusa n'akazi ugomba kugakora uretse ko na filime ari akazi ariko ushobora kuba ukina filime unacuruza ushobora kuba ukina filime ukora n'ubuzima busanzwe ese mwege muri filime kukina showbiz irimo ko nari kubona umuntu utega undi amutege ngo iki cyangwa mwege mwahita mubigira filime babaho mugahita mubigira filime abantu ba filime baritonda habisoze ibibona mata ntabwo urasimbuka igipango wazakera nk'itikuri imwe muri shop ko itikurire mu kazi uza ari muri tiku bagarika kutamara ibyo mata buna ngo urasimbuka igipango bo kireka muri filime
muzo busanzwe simbuze ipango yavuye kwiba cyangwa gufata ku mugore w'abandi na nyirinzaje ugeta usota nako nako nagisimbuka kuri ngingo aya rwose ndi pasteur nditonda aba nashehe byose pasteur uri pasteur kwa nashehe byose pasteur yago yemerewe umugore umwe shehe abayemerewe abagore batanu bo biterwa oya biterwa twatigaruka ho nyuma ariko arabyemerewe bo yufite kuri shehe yufite ubushobozi bwo kubatunga ushaka kubarungura nta kibazo abagore bangahe gura mu we ushehe nyine ubaho umva ufite washaka abagore bangahe bo ngiye kubwange nashaka umugore umwe ariko ku muntu ubishoboye buri wese ubaza kumugura igipango ushaka kumushaka n'abagore bangahe ese gushora bavuga no kumugura igipango igipango kamutunga ukabufite n'ingufu nyine nabo nabo urabyumva kuba ngo icyo udafite ni ingufu ufite ingufu wowe icyo udafite ni ingufu ze ingufu mfite mata nokuri reka ngureke urugenda ariko tuzaganira byimbitse birambuye kabisa reka ngureke ugende ubwa mbe nkaneza sana numusheri we nako no mu brother wiwe ego we unone bi wacaho nzi ko filimi hazi nyine ko zactinga yego sa wimunga gira hino kaba guhunga mwana twara go neza neza ndiyo fatiye wona ryo inaga yavugaga cyane oyi Yambasha kwifata neza. Okay. Oh, nawe ubuze kwifata neza. Ushaka indende. That's kuma ingufi. Iyo nari mfite. Akunda indende umuha ingufi. Kuni ndende. Ha. Kuni ndende swa. Okay, dukore basi. Nawe se kuri mutamba kuni ndende cyangwa kundi ingufi. Ubwo biterwa n'ihe. Nihari ukuri nene cyangwa ukundi ngufi zose yosara yo zose ziragenda zose nacyo twaize niyo ukunda cyane niyo ukunda cyane nakubwiye zose mfa kuba zikora neza abantu banyumva uko uko bimeze ibeze bites eh none fresh unuze banumva nakomeza nanjye mwita mata yo kuko nabona mumenye cyane ayo mata yaragiye aragi wese wanakundire kite inde ko kandi yakubwiye byose kafata zose arazifara arazumva yego kavuga microphone sinzi no mumbai ubaye iki muntu gwaza mutwe so meze neza ndashimira imana azira umuntu tese uziri ubonamo ubuhanga guca bugufi we nabwo ndi kumuvuga ari hano n'ibintu navuga yaba ari cyangwa adahari nabwo ariko yazabibona urumva nabwo wabihi ari ibintu wahisha uziri ni umuntu nkunda cyane tumaranye igihe kinini guhera za 2019 urumva kuva icyo gihe yambere inshuti nziza ni wa muntu nyine birenze kuba ari umuvandimwe byageze he byageze kuba nyine kuba nyine ufite umuntu ari inshuti yawe ari umuvandimwe nyine sinzi umuntu ari gusobanurira ndamukunda na nyine sinzi uko nabisobanura ariko ni ni umwana mwiza kurenze byakurenze ntabwo ari kumuvugira n'abantu benshi bo muri sinema barabizi yego ni umuntu ntabwo nzi ukuntu nabisobanura ariko ni umuntu udakunda kujya mu matiku udakunda kujya mu bintu byinshi se nawe murajya muri sinema kandi muri sinema bijya bibaho ariko ugasanga nyine ni wa muntu uhora utuje utakumva ngo yakuvuze utakumva ngo byagenze gutya navugana se muri sinema oya tushye no muzima usanga se ntabwo abantu bavugana rega ni tukagira kuri telefone guhamagarana uko bifata kose yaba kuvugana kuri telefone cyane ahandi ariko ni umwana mwiza kwa gisore iki gisore gitatse wese ari umuntu sorasa ani fresh nari kandi yo mpamvu bashuka mu matajya bamureba oya ibintu byose bagutatse baguwe oya nago nawe hera kumana ari kumana arumva nkuko yabivuze ashize igihe kinini turabashute
twahuriye mu uyu mwuga mbere assistant mbere umuvandimwe nyine turahuza byatari inshuti byose kandi tura n'umuvandimwe ntakiri akwima se akwima iki nyine ntacyo eh baruki muta yes so rero nta byinshi no arago murande zakubyumva neza ikintu mwamwima sa oya nuko mba mbona uri kubijyana mu handi ariko se nabijyana nge nigeze mvivana hanga oya uburyo nose oya go ariko uburyo wabibazamo oze ni nakubwiye byatangiye ari ubushuti dukina nangira ubushuti burenze mufatamo umuntu wa muvanamo imikino tuvanamo imikino aba brother wanje aka kanya hagize umuntu uvuga nabi nkuko natabara brother wanje tuvukana kuri mama nanuze ni nkuko namutabara ozide ego kubera ko yambereye umuntu mwiza ambere inshuti amba hafi hagiye nabaga ndwaye akaza kunsura mani ni byinshi twacanye mukana njya mbyibagirwa nk'akadega nk'akantu kigeze kuba aho kamwe ngo mugavaca uri umuvandimwe wanjye nta gakere habaye iki hari akantu muri aka kubaho umuntu akagutabara cyangwa akaba yakuba ari ku hafi yawe ukavuga ati umuntu ni umuvandimwe akantu kari agakisa ego karabaye nta gaki nigeze kurwara ndi kumwe na muri covid cyane ndarwara ndi kumwe na sister wanjye gusa kandi nakundi kuntu nyine twagomba kugira nagombaga kugera kwa muganga araza aramfata oya murete aragufata nyine aradufata tujyana kwa muganga wowe nanditse ko wari umwe afatanye na sister wanjye ariko ninge bajyanaga kwa muganga bakujyana kwa muganga warurwaye iki icyo gihe nari ndwaye malaria nari ndwaye malaria n'umutwe cyane ego araza aramfasha ubuze nge nkujyanye kwa muganga ahita mba brother wawe huya nyine ni kwa kundi umuntu abari inshuti yawe aza home nyine ako kantu ndakumva nari ndashaka akantu gatumivuga ati umuntu ni umuvandimwe apfandi icyo kuvuga no nuko muri covid rwana ubuzima bwari bugoye bwo kuvuga ngo uragera ahandi hantu nyine ukabura umuntu uri buhamagare so ziragira imodoka brada wanjye eh ziragira imodoka mfite igare mfite igare uko yabagira kose nsa na taxi vati nizibaho ariko nyine umuntu ziragira yitwahiye reka mpamvu nshaka kubyumva neza oya gutwara umuntu nagari kuvuga ngo urakije kwa muganga muri make yes yakubaye bugufi ugiye kwa muganga ego urumva sister wanjye ni muto cyane kandi muri covid nagari wa mwana nyine uvuga ngo azi ubwenge aramfasha agira ibiki icyo gihe ndwaye araza arandwaza turi kumwe mu rugo nyine tubana mu kurwaza navuga ngo ntabwo bwari bwiza kubera ko nabaga ndwaye ari kumwe na sister wanjye nyine mpaye ntabwo nzi ko nabigusobanura yakubaye hafi bishoboka none se nyuma y'ibyo byose hari icyo wamwima nyine icyetsi cyo nafite cyonyine cyana kubwira gase nibyo twavugaga ariko ujya ngo nibine turi kuvuga ntacyo wakima ozire nicyo cyo nitwa wowe wagiye kujya gutekereza ibintu wari gutekereza ibiki nta bintu natekereza ahubwo ufite ibyo uri gutekereza nubwo namwibarije ngo hari ikintu bakwima nawe ukavuga ngo nabijyanye ahandi hantu nibyo navugaga wese hari icyo wamwima uyu mwana wamwima iki koko yego rugeze ku manu wari uhereye ku manu nawe byarangiye mwana byarangiye kabisa uyu muhungu urabona azabona ashoga mama avuga nawe se aramukeneye ntabwo umukeneye ntabwo umeze nk'umuntu ufite benshi ndakubaza umwana wa ndakubaza nashoga mama umukeneye wo kumaze iki yego thank you ubarije ikibazo cyiza cyane uransobanurira kuko usa naho kiza abantu batagiye ikiganiro babibonye ko babivuzeho usa naho ufite nka batanu bajuga amamise babarira wirarura brada wanjye murarura zati nyuma mama yambaye filime buri munsi na nijoro na ni ubu se ni nijoro turijyane saa cyenda izuba turi saa cyenda turi saa moya z'ijoro ubu yambaye filime umuntu ukamwizera gutya ngo ni bro wawe ni fresh ngenda mwizera ubwo n'ibindi yabakora ni nk'uko nyine n'abandi byaba baho ariko ntabwo ari ibintu ashyira mu bikorwa aba yateguye avuge ngo ubu bikubaho by'impanuka yewe ntabwo waba witeguye bimbonye impanuka
I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Ntawara gufata se. Ko? Eh. Umugabo akamfata ku ngufu? Oya kaza kapu. Karangira bikara. Ana nafashe inyana shaho umuna kaza kapu. Gusa bibo bagufata tu. Ngo akagufata ku ngufu. Ah, ku ngufu force. Nafata akaba yagutura hasi. Aya, ngo byakunda. Ngo byashobora. Uvuga ibiki byakunda se? I'm going to go to the house. Firi abya komera aho kifu eh tayari ya kabiri ntani ntayindi iyo yonyine yonyine apo yonyine ke hoga ingingo imwe barengera yonyine kwego urayise kwambara ubusa eh bita byikora automatique ize abahungu ku buzima bwacu bari kubaha ko utameze neza cyane uri gusimbuka ute simbuka iki ubuzimanye buri wese agira ukwabo nese niba amuko yawe ni iyihe nyivuge bazanyirenze buri wese agira inyogo yanjye nta kiri mwaye so wi wari watunga umuhungu mutunga mu buhe buryo bwo buzima bwo kubaho no hmm na muhungu ndatunga uraho umuhungu amafaranga mukundana cyangwa ni inshuti yawe isanzwe twadukundana twaturi inshuti ngo mukundana rero n'uburyo tubanye ngo mukundana rero uri wakundana n'umuhungu ukajya umuha amafaranga bitewe ntabwo ari buri munsi wenda ngo mu buryo bwo kumufasha ariko hari igihe umuntu ushaka guhamagara ati mfite ikibazo runaka ni nk'ikihe kibazo umuhungu yakwakira amafaranga katuzi ko ari we wayatangara mbese ngiye ko ngira ikibazo ko nshaka kugira ikibazo nkamubwira baby meze gutya na gutya n'urugero akamfasha niko nange yambwiye ati meze gutya na gutya amafaranga anshiranye kandi umushahara wanjye nuraza ni ibintu bisanzwe ariko yeriko ye nuraze ubu nago ndaho gutunga umuhungu nyine ushobora kumugira ati baby nabona bitameze neza bugiye muri ya nzu ndajya nyishyura na karasi y'ukugukambaza ikizenda ngiye urwo rwego nago ndarugeraho nago nzi ko bwo gutunga umuhungu nyine rwo kuba mfite amafaranga ajya kwishyurira undi muntu inzu ngo zumburive na amafaranga n'iki tumu amafaranga atakishyura inzu kadumba 10 twaduhumba 10 vende oya amafaranga menshi waye muhungu nangahe swa nago hari umuntu nagize ugwa 1,500 by'idolari ari umuhungu ariko apana byo kumuhanga gutya gusa cyase kumuguriza nangize ngo waramuguze agurije umuhungu 1,500 n'amagana 5 kandi arabinyishyura nyine like nk'uko nanjye nabimuguza nkabimuguza oya ngiye navuze uwo yahaye apana uwo yagurije sana muhungu ndaha amafaranga nyine umufaranga watubwiye ko yamuhaye umuhungu maze kw'amafaranga menshi nanga icyetse kuyamuhawe nda uvuze ngo reka muhe ngiye reka ushobora kubona akajya gusoka umushiri wawe ayakenye ukamutama mushere wanjye akeneye nabyo birashoboka ariko nge nago birambaho kuko
abongo dukundanye babakene ni bake cyane. Umaze gukora n'abongo bangaye. Abongo bose hamwe mwakundanye ni bangaye. Kuva mu myaka yemewe neza kuva watanya gukundana. Hajya yemewe ubwo ni guhera ku myaka ingahe? 18. 18. Nga batandatu hagati ya batanu na batandatu. Ukuvuga ngo ufite aba ex batandatu? Ego. Aba ex batandatu? Ubu ngo ufite imyaka ingahe sba? Ego kuko ntabwo nari. Sanyiri muri makumyabiri na. Mu myaka makumyabiri na? Ni irindwi se? Oya. Aho ni kure? Makumyabiri n'itandatu se? Hagati ya makumyabiri n'ine na makumyabiri n'itandatu. Ubwo ni makumyabiri n'ine. Oke tubari iyo. Kuva kuri iyo myaka umaze gukundana n'abahungu batandatu. Aho bakina ni bangahe muri abo? Ni babiri. Niho bakina? Ntabwo ni bo bambere bakene cya ubusinzi. Aya ni abakene wibaburane, ubukene na index uraneke ni kuri bugire. Bari bakene? Ya bari bakene. Bari bakene iki? Bari bakene mu buryo bw'amafaranga. Kabahungu batagira amafaranga baba kwagira keya. Eh, barazigiraga nabo. Eh, bagiraga keya ariko batagira amafaranga. Noneho ubukeneye iki mu rukundo? Byose biba bikenewe. Ikizi imbere se. Ikizi imbere rero buriya rero. Byose birajyana. Mu rukundo ikizi imbere ni igiki n'amafaranga cyangwa Nikeya? Buriya ni Keya kuko amafaranga aza nyuma. Yego. Kuko natabanje kukwiyumvamo nyine ngo numve ko twakundana. Ubwo se ntabwo byashoboka. Njye ntabwo ndakunda umuntu nyine ngo mukunde ako kanya amafaranga. Dushobora gukundana ayafite cyata nayafite ariko kuko habanje ku nyine urukundo habanje izo Keya kandi urukundo kujya rubeho kuko n'umuhungu ari kwitaho nawe ukagenda umwitaho nyine mukagenda mwiyumvanaho we n'umuhungu mwitanaho mute ubuse ntabwo urajya mu rukundo ku buryo umukobwa twitanaho akareka ubwo ufite imyaka ingahe hari unigeze ntabwo iruzura imyaka y'ubukure ntabwo iruzura niwe ngiye kumva icyo kibazo yatsimbuke ntabwo nemera kukimenya ndengejeho umwe ndetse mbyibuka ndengejeho umwe wambwiye reka ugomba kunyigisha nzabisanga imbere abahungu bakene niwo mwakunanye bwa mbere ku muntu ziriya azunguza umunsi nk'aho abize ntabwo nzababwira abantu bateretanye ntabwo ex be n'umwe muziranye utabazi sarabuze abunze ni ababosi bisubire kuba bakene aba bakene habanje umukene cyangwa habanje umukire bwa mbere habanje umukene habanje umutindisha ntabwo bakene mutwangira iki ntabwo mbese umuntu twanakundanye kingana kuriya ntabwo igihe kingana gute buriya ni igihe kingana iki umutindisha nawe uramutse ni nk'umwaka umwaka ni igihe kinini cyane mu rukundo ziriho inkundo zawe zose zizi ko yisangamo ejo ni sisita utuntu twe ntabwo wabura kutumenyaho dukeya ariko nyine umuhungu wa mbere mwakundanye kuva umuhe mwaka ubwo nuje imyaka y'ubukure 2019 gutyo nibwo nuje imyaka y'ubukure nyine nibwo nagize umuntu mfite imyaka y'ubukure 15 warwaye hute narigaga nari umunyeshuri nibyo ku ishuri wowe bavuze ngo umuntu afite ya myaka 18 nagendera ku ishuri nta dutenda twajyaga tubaho nari umurokore muri ADPR ubu waraguye cyane ubu uri ingwirirane ubu waraguye ntabwo naguye kwa mutwe n'ubu ndasenga ariko nasengaga kiriya gihe ntabwo nabeshya abantu cyangwa mbeshya imana ntabwo wigeze werekwa se ntabwo wigeze ugira gutyo ukerekwa ntabwo wigeze uvuga mu ndimi watendekaga ku rusengero pe wajyaga ku rusengero gusa turumva urasengaga abantu benshi bo muri ADPR tuzi basengaga cyane ubutarerekwaga yavugaga mu ndimi ariko ngiye nuzuraga umwuka wera uzuraga umwuka wera oya ababizi bakuzura umwuka wera wowe wawuzura bate nzanawuzura ubu ugize wakuzura umwuka wera cyane bwa mbere ujya mu mwuka wera byaba bimeze bite
numvaga ndi mu bihe byiza n'Imana cyane. Waruri hehe? Kwa kundi usenga ukumva ko uri gusenga bya nyabyo uri kumwe n'Imana nyine mwuzuzanyije urijejwe wumva nacya ufite mutima ukeye nyine uri connecte n'Imana cyane. Uwo bigeze wagira igihe uri nacya ufite gutya. Byamaraga amasegonda ngahe? Oya nago navuga ngo byabaga ari amasegonda. Ako hari igihe umunsi washiraga n'ese nafataga nk'amasengesho y'umunsi wose yo kwiriza n'abandi bantu twasenze kandi twabanje kwatura tukihana ibyaha byacu. Aha, ibyaha wateye wagiye watura ni ibihe? Ibyaha byisangagamo cyane mu kwatura kwawe. Kiragiye nta n'ibyaha bya danje n'abagafite. Naye ni kukubaza ngo ibyo ni ibihe? Rero na ubusibwo ni ibyaha bisanzwe. Yego. Nk'ibihe? Bya bisanzwe nyine abantu dukora kuba wacira abantu imanza, kuba wabwira umuntu naba akubwiye nabi. Irari. Irari. Sera kiragi umwana agira irari buriyara. Ntarari wagiraga? Akubwa se buriya bagira irari ra. Ahubwo uratubwira ndumva bifite amakuru. Sinubwobwa. Ahinzi ko tumeze kimwe. Warukiri kumbwira ku bintu bigutera irari. Abagabo cyane cyane duterwa irari n'amakobwa. Ubonye umukobwa mwiza se ntiwararuka. Urarije uramurarikira kabisa. Na muhungu uragira irari. Se yende ntuzi. Muvuge se. Arakomeye. Tutazabura kantumbagiza. Yewe mungire ucanga mukuvugira mu nyogoro. Ameza te. Ni mumuzi se. Ntabwo ndi babanda ariko abakobwa bagomba kubagira irari. Pandi bisore se ngiye nakigira irari. Ngabona nari mwiza ariko mana. Sora. Girira. Sora ne sister ntabwo namugirira. Ari iza. Wapi? Ko ivuga ukarya ibintu maze. Amureze. Uyibwira umujinya ubwo ati. Ngufashe. Aya ntarije nta. Nzi cyane muri situation. Baguhindurira ibitekerezo. Urabona ko akuntu tujye tera nka filime. Aha, mwe nabakinye. Mwege muraza kubyumva. Ubu ni nisanzano hanyaho. Ukisanga ibitekerezo kwa kundi b'umuntu agwa nko gutya akagwisha mutwe agata yibagirwa ibintu byose byashize ugahora na swara yagenda bite ukatugaruka ari nk'umundi muntu mu mutwe nyine cyasohora n'ikiza wahita utereta bivuze ngo ikintu gikubuze niyo aya ni mwiza umuntu wese yamukrashingira arateretse aranakunditse ni mwiza wamutamo kabisa Eh tugeze ku mungu wa kabiri. Mwakonanye ryari we? Ababaya narabibagiwe rwose. Urumva? Wakari se base yari umukire cyangwa yari umukene? Byari biraho. Se yari umukene se yari umukire. Yego. Umukene wa mbere hari ikintu wigeze mupangira, mupimira. Cyanye n'urukundo. Cyanye no kumubeshaho. N'ubuzima busanzwe bw'urukundo. Huh? Ibibazo by'aba ex tubisimbuke kuko ubu ntabwo nyibafata nk'aba ex reka babaye ba bro ma ex yo nta mwana mufitanye nta kintu na kimwe nagaruka ex wawe ngo ngwiki ngo ngwiki akantu gasubiremo akantu gasubiremo ngo mu ex nta mwana nta ki nagaruka ex wawe so ntabwo umuntu wakubonye ugize Ya ngizene. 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 Umuntu akonje gutya mubyutse na kibazo na wabonya byandike muri komande. Na tuzaje ko twigeze ko umuntu ngo yaraje ngumwe no mu ex we ngo bagize gutya ngo yaramutunze. Araza arabivuga. Ariko ibyo wenda turi muri blog ariko ibyo nako ari byo. Nyine bibaho gukundana n'umuntu. Ariko nanone nago nekereza ko nimba hari ibihe mwagize nyine abari ngombwa kubishyira hanze even niyo mwatandukana abantu benshi bagira aba ex babo ariko ni umuntu muba mwarahanye ibyishimo mu buryo bumwe cyangwa ubundi so na mpamvu yo kujyanze ngo umusebye umuvuge nabi kandi byibuza bwa rimwe yarigeze kugushimisha none umuntu yigeze kugushimisha yo kumwihakanye kwihakanye umuntu yigeze kugushimisha Oh nago na impamvu nshaka kumihakana nuko ubu ngubu byararangiye ariko nubwo byarangiye nuko ari afite ubundi buzima bayemo akaye niyo namwihakana ntabwo yagishije byishimo byo ntabwo wabikwepa Oya na uko nabyihakana ko cyangwa nagira ibiki namutima mu mbamba mbifitiyemo kuko naho ari nekereza ko ameze neza bameze neza udahari
bari mu bundi buzima kandi none kubona hari ko ngiye nishimye aka. Wese umeze neza badahari? Cyane. Kandi wigeze wamubwira ko azabigira umera neza adahari? Hari ni kwa gushyira mu mutwe. Ari bintu wigeze wa promising umuhungu bikakunda kubikora kubyuzuza? Nk'ibiki? Hari igihe negeze kubwira umuhungu nyine ngo tuzabana ariko ntabwo twabanye. Umuhungu yagiye he? Afite ubundi buzima yagiye. Shatse undi mugore? Oya. Aracyari ingaragu? Nawe uracyari ingaragu? Twese turi ingaragu ariko buri wese afite umuntu we aka kanya. Nawe ufite umukunzi? Yego. Wa karindwi? Mfite umukunzi wa mbere kuko nakubwiye. Ni ukuvuga ngo ufite aba ex batandatu. Kugira umukunzi no kugira aba ex ni ibintu bibiri bitandukanye. Ubu tuvugana mfite umukunzi umwe ndamukunda cyane nimba ari kundeba. Thank you so much my baby. Aho uri hose wumve ngo ndashimwa nawe. Ugize ute? Ne wishema nawe. Ngo utewe iki? Kabaye gutewe? Utewe iki nawe? Yabyumvise. Indeze natwe turi hano twabyiranye kubyumva, umuntu udahari arabyumva. Aranyumva cyane. Utewe iki nawe? Yabyumvise. Ishema. Ari mu Rwanda? Ari ku isi. Ariko si mu Rwanda. Ariko ari ku isi. Yagiye n'indege ahantu yagiye cyane bisi? Menya ko ari ku isi ariko yaragiye. Turi kumwe. Muri kumwe hehe? Mu mutima? Mu mutima. Aya ninde wigeze kurema ngo kureba umutima ngo kureba amazi uzi kureba umutima ra? Ni benshi. Urabibazi ariko nawe? Aho kure y'amaso ni hehe ari? Kure y'amaso nigiye mutari kumwe nyine. Ok, ari muri Canada cyangwa ari muri Amerika? Menya ko ahari hose nyine ubu ngubu ari kure y'umutima wanjye. Kure y'amaso yanjye nawe. Ari mu Bubiligi cyangwa ari muri Belgique? No. Ari ku isi. Oya, ari mu Bubiligi. Mu Bubiligi hatandukanye na Belgique? Si igihugu kimwe arira. Oya. Kandi mu Bubiligi na Belgique? Muri Belgique no mu Bubiligi njye ndumva ari igihugu kimwe. Urabyumva ra? Mu Bubiligi na Belgique? Nshakuba. Ushyize mu Bubiligi bivuze mu Kinyarwanda hari. Belgique. Ni Belgian. Nubwo ngo Belgique no mu Bubiligi. Mu Bubiligi ni Kinyarwanda. Ni mu Binyarwanda byacu ngo mu Bubiligi. Ako isa Belgian. Ni mu Bubiligi. No se wari he, ari mu Bubiligi cyangwa ari muri Belgique? Aha, nakubwiye ko na ari ku isi ariko ntabwo nzi igihugu ari. Okay. Bahise wigeze wagira umukunzi muri Canada? Aramufite muri Nyungwe. Ingagi se? Aramufite muri Nyungwe. Sometime. Sometime ugikundana n'ingagi? Ya, ni umwana wihariye n'ingagi? Akajya gufata selfie. Bani byo uri winjyana ababura urabumva ariko kurwanira reka bana ibyo bintu by'ububuro yego ratanyibwire bige zagira umukunzi muri Canada. Oya. Muri Amerika? Bore byo tubireke. Ari ko bire ko kibireka. Ko kibireka bige zagira umukunzi muri Amerika. Bige zagira abakunzi mu Rwanda. Yego. None se muri Amerika ko kibakana kandi n'abantu. Naho nahantu ariko nuko nawe ndahagira. Ariko uramushaka kandi mufite uri muri Amerika? Mfite umukunzi. Ari hehe? Ahari hose ntabwo ari ngombwa. Shati buriswa ajya abantu bangira ishyamba. Abakobwa musigaye murugana kubera abakunzi musigaye batana mu byaha ntikubeshya rata ariko nyine ntabwo ari ngombwa ko mbivuga pe. Inzu hateye ishyari se ku buryo wamuroga cyane mboga birenze inzobe se? No. Ni igikara? Kidakabije. Ni imibiri yombi. Imibiri yombi. Ni muremure se? Bidakabije. Si na mugufi ubwo? Ntabwo ari mugufi, si muremure. Azi icyongereza se? Ni igifaransa? Ni igiswahili. Ni umuganga se?
Mbabarira. Sko atuma rwara. Ndi kugira ngo reka nisange ahantu mukunzi wawe. Naguhamenye. Ndahamenye mureka ndaza kukubwira ko wahambwi. Yego rata tuyigendere. Ejo ndi rutse guhabwa imodoka. Ayawe nandi. Na my boyfriend. Ungo muri kumwe cyangwa mwatandukana? Wo turi kumwe tutazanatandukana. Nabambere wasanga ruko wabwira. Wapa. Nase masezera na mugogo yigeze yakuba. Ko mutaza tandukana. Eh bari yakubita byatari. X bangaye bakuba. Baje munsi 10 nge ndashyira parike imodoka. Haya. Nimero ka guteretana kera nkinga za secondaire. Ubu ufite X bangaye? Nta numwe. Amwa kona njoji. Amwa kona nyora kubeshya namwe. Come, Urese ngo ubone ufite gahunda yo gukora ubukwe naba ni yahuye uretse ndacyafite imyaka uretse naba ni yahuye ngo ya ubungu urekareka na gahunda ufite gukora harimo ubwoba ranze higa ibiceri bikazabiza nyuma urukundo aha mite nibariza akabaza urukundo n'amafaranga aswari oya urukundo naga n'amafaranga none ka abahungu birwa bavanga bashaka amafaranga kujya bo bakese amafaranga ufite umwana w'ikigali waza umubwira iki eh aho sa bisigira amafaranga eh ngenda gwa ingero kandi nziza ubundi urukundo rwanyarwa na amaranga mutima ushaka kugirira umuntu kandi amaranga mutima ni ikintu muri wowe wigirira kandi kizana atari ikintu bavuze ngo urategura ariko iyo kunze umuntu ari amafaranga haba hamaze kujyamo imibare no kubara nyine umuntu kavuga ati nyene ibi ngibi ndabikura kuri uyu muntu utandukanye urukundo n'amafaranga bitandukaniye ni cyagiye nyine umuntu ashaka kuba yaguha amafaranga akaguha buri kimwe ariko ukumva mu mutima wawe ntago umwishimye cyane n'ubwo umushaka yakubahoze eh oya nge ntago birampaho umuntu afite amafaranga yo kubana hafi nta kintu kirimo eh hari giye bibaho yabikubaho umuntu akagutereta pe afite amafaranga ariko shabikanga ubwo batamwishimiye bibaho nanone ubwo bivuze ko nta rukundo ruri hagati yanjye ariko none waje guhura n'umuntu akavuga ati ariko nanone urukundo ruryoha iyo harimo ibiceri wakundana n'umuhungu udafite amafaranga cyane ubu wakundana n'umuhungu umukene nakundanye nabo batafite ariko wabihakanye bavuze ko nta kintu bakivuze oya nyine hari kera ataramenya ubwenge Shasizi ko byakunda. Anyways, ariko abantu bari bubona outfit bivuge bataza kugira ngo ni twamusanze kuri tere rwose bari gushooting amara bataza kugira ngo. Uyu no wundi wundi umuntu afite imodoka. Se rugaraho. Araho. Eh. Ramyebutse. Kuzana uburiwe naruka. Namwibutse bamuhanze. Nta no muriye. Na duhuriye uretse ko ari inshuti nyine nta yindi inshuti iyo bisanzwe na kindi kintu duhuriyeho bazakujyana muri Nigeria sha bazakujyana muri Nigeria wo kumarayi uraruka sister wazanjyanye se mwa gusura ruga sa wigeze wajya muri Nigeria ugiye muri Nigeria yego umara igihe kingana gute like ni iminsi itatu nini hagati itatu nini wagiye gukoresha iki ntacyo abantu bajyayo bagiye gukoresha iki aha ngo tujya twumva ngo barakora bariya ngo na ngira inga inzara sana mu Rwanda ntibazikora nagiye kujya i Nigeria nari nagiye gusura sura nde ayo vuga ngo nagiye gusura nde umu boyfriend wanjye ruga se ese ruga ni umu boyfriend nari nzi ko ari boyfriend wawe
Just a bit cool, eh? Yeah, no, Rogas of the open. I'm Jim, pa? I got you. We're going to tell you something. How are you? Do you have to go to the room? Oh, yeah. What about you? Could you do this? Kandi maze kugusana none nagiye gusura nde nyine boyfriend wanje eh aba Nigeria ese mama buramaze ibitsi mbibona n'umvise no sosira mugiye kare mbwira no boyfriend aba hari izanye n'umvise uhumvise utamunitse n'abantu bancika nako jwa kunika te boyfriend mu Nigeria nataka ibambu yavuze ngo ni bibiri yombi nkaza ntegeza n'ayise nbashaka ndabona eh Nigeria Ufite boyfriend wo mu Nigeria? Okay, wakuguriye imodoka se niwe muri kumwe cyangwa n'uwa Nigeria mwari muri kumwe? Wambabariye koko ndifashe. Sese wansubije? Ire kure basi. Reka kwifata. Okay, imodoka iri hese? Naje nabonye umweru kandi iyo nzi nayo ari umweru cyane ni umukara. Ni umweru. Eh, niri yasa parizara? Ntagari. Wayigurishije se? Kakanya. Oya, iri mu kazi. Eh, wese ikodesha. Ah, shapwe, ndiye bo boyfriend ya yashoye hano hezima. Yarashoye pe. Una utari gishoro mu kuguha amafaranga. Ahubwo nyine. Eh, ngariko abantu nyiha na abantu bafite ubukwe gusa. Ah, tuna kujya muri business kugira ngo nagaruka kunyibwirira ibyo mugabo. Ubukwe uyikeneye ariko nawe njye nyitanga yonye nigendana n'umushoferi wayo. Ukodesha imodoka muri make. Ukodesha imodoka muri make. Yego. Ushobora kuza ukayikenera nk'umunsi umwe kubageni. Nibo bonyine nyine. Hanyuma nawe ari kukira aho ngaho nanjye mubwire hari company yitwa Go Best. Usha imodoka yawe ninde wayikuzaniye. Tumwihorere. Nta nubwo ari ngombwa. Hari umuntu nzi wakuzanira imodoka wishaka. Ntibandi bishoboka mbere ariko bayumve. Ni 0788531928. Niyo nimero uhamagara bakakuzana imodoka cyangwa undi muzi wose uri iburayi cyangwa se handi rero wose muri Afrika cyangwa se ku isi hose. Bayita Go Best. Go Best. Muri Go Best. Go Best nago yize? Nagara ubwa mbere nyumvisha. Go Best niyo kampani mu ngubu yikwebura izina mu Rwanda. Wari ukitubwira uburyo ukodesha imodoka. Bo baraguha imodoka umunyonyo. Nago nyikodesha buri munsi kuko ndayikina kanyo ngendamo. Ariko abantu baguha amafaranga muri weekend nibwo nkunda kwikodesha. Kuko mba niriwe mu rugo nta kazi mfite. Nkaba nanjye nayo byaza umusaruro. None se sawa. Kuko unde guteza imbere igihe wacu ari byiza. Wahava amafaranga ufite washatse uburyo ugira umwana wacu na hoteli ufasha. Uhe mwana. Nyine nk'umwana w'umuhungu ugira gutyo ukaba. Ego ko nga rongola si. Ego. Eh? Aya, ntacyari muto kandi giye reka reka. Ngomba kurongorwa nawe ngomba kurongora. Eh? Ose nago warongora? Bibaye ngombwa? Never. Ah, umuntu hayi muhunga amafaranga n'ingwa kurongora ba. Tawe ese. Nawame. Tegereza. Ingana na hiba se. Alpha. Aha. Twagiye. Turetse ubuvandimwe. Turetse ubro n'ubuki n'ubuki nago uziri mwateretana. Kwirengagije. Nyine nawe ubyose ugasanga urundi muntu mu mutwe. Ariko umeze utya nawe ameza atya. Nawe mwateretana. Sha mana wimba se kibazo kuko simbiza. Imana nije ni ibintu birashoboka. Ariko akakangiye nagomba mbyumvisha kwa ko namufashe nka brother wanje ni wa muntu dushaka no kurarana ni hagiri nkumva na nagati Ese uwe yangirira rari Tuvugishwe Kugira ijuru semaye Ubu wangirira tuvugishwe Ubu muje umunye murarana Turaranye wangirira rari Uvugishwe kuri nubeshe Umva Wewe urivugiye ngo ni wa muntu murarana ukantagira ikintu Ntabwo navuze ni wa muntu murarana ndavuga ni wa muntu dushobora kurarana ni hagira ikintu kiba Vugisha ukuri BMN BMN Let me be a gentle Yeah be a gentle Uraranye na sa Ikintu cyabo Wapi Ah kintu cyabo Ano hari giye wewe guko Ari Je nago mbizi nyine ukuntu abantu baba batekereza cyangwa bameze. Ntago nyine umuntu ufata nka brother wawe ushaka kumva hari ikindi kintu cyabo.
kubera ngo ari gihe wena nawo zimwivira mu cyumba abantu bakajya ngo ari kintu cyabaye ukayitiranya ibintu oya nukashaka uvangitiranya ibintu turi kuvugaho ngo bijyane handi hantu ariko nuko turi kuri shuti haro kuno nda mushaka kwinya kugenda hariya mukajya ngo ari kintu cyabaye bande se abantu bari kuri stage uwabibona nawe bwo afite ikibazo cyo mu mutwe ko nabazi ndi kuvuga munabazi nyina we ntago yakirwa nabitekereza ntago yabitekereza wari wese ibyo mana isibyo nawo ziri harano nyine mba mfata n'inshuti zanjye n'abo brozone bawe ni bangahe abantu batuzi kuri muri sinema cyangwa mu Rwanda bari muri brozone cyangwa washyize mu cage k'aba bro bawe oh sorry tugire tugende eh twagiye yego twagiye ni ano batatu cyangwa abari abantu nyine nta kintu wabapimira ku buryo nta kintu wabapimira ari aba bro bawe uwa mbere mfata nka brother wanjye kuva zamane n'uyu tagira ikintu apimirwa icyo ni apimirwa uri gushyiramo nawe nzi cyane ukundo nyine kirukundo niba ndiko ba muntu mu bro wawe namanzi manzi wuheze uravuze ngo hamwe nabandi eh nabandi ni abandi se wabwiye batatu ndi kugira ngo wa mbere twamwumvise no zi nta kintu apimirwa ari ku ruhande wa kabiri ari je ndi gutekereza nandi bakaza mbabarira tu oya mwiri aba batatu bonyine baragire sa aba batatu baragije ubuntu tagira ikintu mpangira wa kabiri Ive we ntabwo umuze hari Ive hakaba na Lucas Ive Lucas ego hakaza na Ive nagirwa gupimira ari brother wanje nawe nakina mu pimira ni benshi ego ariko abone bo warumbajije ayayayaya babarira dusoza amasaha yanjye bari kumamagara kuri ego twigendere twagiye mari imeze ite mara imeze neza cyane bakunzi banjye nshaka kunshyigikira ni ukuri ndabasabye muze mushyigikire murebe filime bita mara nk'uko mwagiye mubibona ni filime nziza irimo inyigisho nyinshi zitandukanye irimo abakinnyi benshi abantu bakunze harimo bita cyusa wakinnye mu nzira y'umusaraba hakabamo uyu nguyu bakunze muri Matayo High School cyane hakabamo njyewe Intare y'Ingore Fabiola Matayo n'abandi benshi kandi babahanga cyane so guys muze mu mushyigikire umukobwa wanyu Swara kuko mfite ibintu byinshi ngomba kubaha uyu mwaka nimuzanenguhe mumbabarire mugende musharinge mutere commentaire imara igera hano hose nimara kuhagira muzambaza ikintu cyose mushaka. Ushaka igera hehe? Nshaka kigera irebwa cyane. Ubwo tuzakora amateka tukuzuza miliyoni mu gihe cy'amezi abiri. Kuvanga inzozi zawe no kuzajya miliyoni views mu gihe cy'amezi abiri. Hanyuma se. Kuki muri filime tukira aho ngaho? Ejo muri tuko nagiye mu rushanwa ry'ubwiza. Ego. Tugira akantu mushimo wagiye ngo yitsane gute. Ni Miss Rwanda se yagarutse. Nagari Miss Rwanda. Tabonye na Shadi barimo. Shadi muri guterana imitwe. ni Diva Awards yateguye ishyira gikorwa harimo Shadi Bu, Ange B, n'abandi Kadete benshi nagiye mbonamo turi kumwe. Se navuga ko duhanganye. Murahanganye nyine rero akambaze ni gutyo gusa. Okay. Ubwo nimba ariko abantu babifata ubwo simbizi. Hacyo ni Diva cyane Dove. Diva. Diva Awards. Yabushize nta kintu wakuyemo harya muri Diva Awards? Oya. Urebye. Yarabaye ariko icyo cyiciro cya Queen of Beauty cyari kitarimo. Ariko ubu nibwo kigiyemo. Cya Queen of Beauty. Queen of Beauty. Mende muntu guteye ubwoba. Bareke ba Diva bo tuzabavugaho tuzanabasura. Nini muri guteye ubwoba muri rarushanwa mu bwiza? Nta numwe. Kusura n'umurusha ubwiza? Shadi Bu ku ruhande Kadete we ntiwavuga. Oya, mbona ndi mwiza njyewe cyane. Ugereranyije? Ngereranyije na mama wanjye. Ewe n'urusha ubwiza mama wawe? Oya, mbona ari mwiza nyine kandi mbona nta muntu umuhe. Nyine wowe ubone kuri mwiza, ubone uri mwiza ugereranyije nande, mbona muhanganye. Nyine mbambo mubo duhanganye, mbona mbarusha. Bambona ndi mwiza. Nuwa mu Shadi Bu? Uramurusha ubwiza. Kadete? Ego. Kadete numwe uramuhigika. Cyane. Ayayayay.
mbon shamana we mbona ndimwe nyine nko mwana w'Imana usana mama we akoshye mana unundi gwija akoshye none se bazabatora gute ntikujya dusoreza aho ngaho ndago baratangaza ikintu bazadutora ariko bazabitumenyesha bagiye gufollowinga Diva Awards amakuru yose bazayamenya kugira ngo dayari ugende bagutore ufite amahirwe yo kuritwara kuri kangaye kwijana uko mbibona nkurikije ko ibisabwa byose mbyujuje kandi nzabona nabyujuje ibyo bazagenderaho ufite amahirwe ijana ku ijana yo kubana Ah, bitsindira ibihe. Ufite amahirwe yo kuba zibarapfa. Nta kintu uri gufataho. Ntacyo. Nta kintu uri gufataho. Kiki. Gifatika yewe kurara. Yewe zi. Ufite imishinga se. Ni kuna mushinga wawe. Turi kubona kugira ngo tunasoze tubwira imishinga yawe. Ufite muri no minsi. Guys, murabeho. Ndamushinga ufite uri gushaka kuwagira. Ufite mbyera abanyarwanda. So twigendere. Imishinga ubu ngubu wowe ni mara gusa? Ya ni mara ariko n'izindi ziraje kugende mukore subscribe hanyuma murebe amafilime menshi meza atandukanye kubera ko nagerageje ko nshoboye namwe mumbare munyere ku rukundo musharinge ubona akantu keza ugahe mugenzi wawe niye story dusanyize story duhanyize kuri story yayo mugatoya unasoza undi tunadusoreza okay story uko ni yamara ni iyihe ni umwana w'umukobwa waravuye mu cyaro agarutse mu mujyi yego ariko akajya mu muryango akisanga ari mu muryango nubundi wo kwa papa wiwe bashaka bari baramubuza ari nacyo bavuye mu mujyi bahunga kugira ngo bajye mu cyaro bakorana n'imyuka mibi ariyo mpamvu baba ari abakire ariko baramubuze ngo amutangeho igitambo umwana yego umwana noneho umwana akica boyfriend we kubw'impanuka bari kurwana yamizimu y'iwabo yaje amusunitse kuko boyfriend we ashaka ko babana kwa kundi umuntu ashaka kugukingirana mu nzu babyita gukira no guterura ego hanyuma umwana bakarwana akagwa ku kintu atabishaka agapfa ariko uwo mwana akava mu cyara ahunze ariko akaba ari umuntu wari waraje kubaneka no kugira ibiki bageta bamwohereza muri rwaruko akaza muri Kigali akisanga muri rwarugo rw'abantu bamushaka kumutanga igitambo kugira ngo bakize umushiki wabo nyine wari urwaye nyine bari baratanze igitambo akaba agomba kunsambanya inshuro 40 zagera akanyica y'amaraso yanjye akavamo uwo mwana akayanywa yamara kuyanywa ubwo ntago tuzi kizakurikiraho ntamara kuyanywa nuko imwuri meze agomba gusambanya inshuro 20 ego okay ndagushimiye cyane reka nkureke ujye gukina n'izindi seti zirangiye murabona ukuntu meze na makeup ntaki ariko nuko yako mbakunda n'impamvu mbanje kubategurira ibintu byiza ndabakunda cyane imana ibamfashirize mugende mukore subscribe kuri YouTube channel ni Irare Swala kuri Instagram naho ni I am Swala Snapchat I am Swala ego watanga igitekerezo ndabakunda cyane nawe sote bahakabiza mwana turabemera mana urakoze cyane Don't Choice Live